zirahonga imodoka ziragonga umuzungu zayarahomba caguwa zirahomba agataro karahomba uzacuruza iki nawe narahomba iyo waba umuhinzi urahinga ukarumbya izuba ryava bikuma uzacuruza iki nawe Yesu niwe karuhura niwe uruhura ibyo byose intimba zo mu mitima Yesu ni umwungeri mwiza uzacuruza iki nawe ugenda no mu kirere uryana indege irashya niyo wakura ubwato ugenda munsi y'inyanja uryana bwo burarohama Yesu ni Mana